Umugoroba mwiza, nshuti bakunzi bacu. Cyoze mwanya makuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere, Meteo Rwanda. Igihe byo kuyabagezaho nitwa Umuhoza Janet. Tugiye kurebera hamwe ikirere kibe cyifashe mu Rwanda uyu munsi, uko kizaba cyifashe umunsi w'ejo, ndetse n'uko kizaba cyifashe muri iyi minsi 5 izaza. Uyu munsi ku masaha ya mu gitondo ndetse n'amasaha yo ku gicamunsi haramutse harangwa n'ibihe by'ibicu biringaniye mu gihugu hose, uretse uduce tumwe na tumwe twabonye imvura nkeya mu majyaruguru y'uburasirazuba ndetse n'amajyepfo y'uburengerazuba. Naho umunsi w'ejo imiyaga izaba ifite icyerekezo cy'amajyepfo y'uburasirazuba, akaba ari imiyaga izaba iringaniye idafite imbaraga. Turebye mu buryo bwimbitse uko ikirere kizaba cyifashe mu Rwanda, mu majyepfo bazaramuka bafite ibihe by'ibicu biringaniye ku masaha ya mu gitondo, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizagera kuri degere Celsius 14. Mu burengerazuba nabo bazaramuka bafite ibicu biringaniye ku masaha ya mu gitondo, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizagera kuri degere Celsius 12 mu karere ka Nyabihu, naho abandi bazaba bari hagati ya degere Celsius 12 na degere Celsius 16. Tugiye mu majyaruguru, uko ikirere kizaba kiramuka, kizaramuka gifite ibihe by'ibicu biringaniye nabyo bidatanga imvura, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degere Celsius 13 mu karere ka Musanze, naho abandi bazaba bari kuri degere Celsius 14. Tugiye mu burasirazuba, naho bazaramuka bafite ibicu biringaniye ku masaha ya mu gitondo, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degere Celsius 15, kizagaragara ahenshi mu burasirazuba, naho abandi bazaba bari kuri degere Celsius 16. Mujyi wa Kigali natwe tuzaramuka dufite ibihe by'ibicu biringaniye bidatanga imvura ku masaha ya mu gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degere Celsius 17. Ku masaha yo ku gicamunsi rero, mu majyepfo bazakomeza bagire ibicu biringaniye, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere Celsius 29 mu karere ka Kamonyi ndetse na Gisagara. Mu burengerazuba naho bazakomeza bagire ibicu biringaniye, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru nacyo naho kizajya kuri degere Celsius 29 mu karere ka Rusizi ndetse n'akarere ka Karongi. Mu majyaruguru naho bazakomeza barangwe n'ibihe by'ibicu biringaniye, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere Celsius 27 mu karere ka Rulindo ndetse n'akarere ka Musanze. Mu burasirazuba nabo bazakomeza bagire ibicu biringaniye ku masaha yo ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere Celsius 31 mu karere ka Nyagatare ndetse n'akarere ka Gatsibo. Mu mujyi wa Kigali natwe tuzakomeza tugire ibicu biringaniye, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere Celsius 30. Turebeye hamwe uko ikirere kizaba cyifashe kuva ku itariki 6 kugeza ku itariki 11, ni ukuvuga iminsi 5 izaza, muri rusange hazakomeza harangwe n'ibihe by'ibicu biringaniye, ni ukuvuga tuzakomeza tugire ibihe by'umucyo. Ariko ku itariki 9 mu burengerazuba bafite amahirwe yo kuzabona imvura, no ku itariki 10 imvura izagenda yiyongera, ndetse n'ahenshi mu gihugu bagende babona imvura. Ni ukuvuga kuva ku matariki ya mbere hazaba hari ibicu biringaniye, naho ku itariki 9 mu burengerazuba bazagira imvura, naho ahandi mu gihugu bazagira imvura itariki 10. Naho umunsi w'ejo izuba rizarasa saa 12:03 za mu gitondo, rirenge saa 12:20 za nimugoroba. Murakoze, mugire umugoroba mwiza.